cyutse bose kagira imana uri fura cyane data barasa bose barasa nk'abasangisa bagasa nk'abasangira ku ntango y'abahezi ntago twapfa kumenya Olivier wariwe uraho neza Olivier uraho na mahoro Olivier kandi abatinya abantu baranga nuka kandi ubushongore umesha mu rugero aho Olivier urasa na Fernandez mugukomera amashyi cyane mwabonye ariko uri fura cyane uraho neza Olivier uraho na mahoro urasa na Yuhi wa gatatu mutara wa gatatu udahigwa nimushimire nawe cyane ni kitaturi cya mutabazi uri mfura cyane uraho neza Olivier uyarasa na Gihanga ngomeje nawe hanze inka n'ingoma gahanga muco gahanga abanyarwanda hagahanga inka we urakomera cyane ni nkomeye Imana uraho neza Olivier uraho na mahoro urasa na Messi gukomera amashyi menshi cyane bose ni ba Olivier uraho neza Olivier uraho na mahoro urakomeye urasa na Cyilima Rugwe ubwo yamanukaga ku ijuru rya Kamonyi ari kujya mu gisaka cy'abahunya uraho neza Olivier uraho na mahoro urakomeye ufite ubwanwa bwiza buconze nka parashute ambonye ariko nta mushini ariko komera cyane nawe Olivier hanyuma rero kugira ngo tumenye Olivier uwo ari we reka mbasabe abandi mutera intambwe muratera intambwe imeze gutyo ngo ni ukuguru kw'indyo hanyuma ndabara gatatu Olivier wa nyawe arahita atera intambwe eshatu yegera imbere abandi muragumaho si byose ngaho twagiye rero tubikore ne aho cyo ariko muri imfura cyane rimwe kabiri gatatu ngo gitatire cya mutabaza kandi bitewe n'azi mu gitaramo kamera shoye ukata bate mu gihe mwiza Olivier ndamubonye mpita mwibuka twariganye buriya buriya mubona arinza ngo natya nta mukombe uramwiruka inyuma mufata amashati amakendezo cyangwa mituweli Olivier ni imanzi namushimiye ikindi arenzanga natyo nta wundi umva bavuga ko yaciye ibigori cyangwa yacukuye ibijumba mwamushimiye koko nibyo rwose nanjye rero data hari ikindi kintu mugiye kurushimira yajyaga aza ahangaha akantuma ka mitiyo kuri butike nkagenda nkitinza ateza ngasigara atera umutama mushiki wanjye nawe mbere aramwegukanye nanjye nimushimire data egereje umugwe mu byano numva ko mushiki wanjye rwose bitubwi ariko n'igitatere cya mutabaje yahoze atambuka ku bitare biratuturikana ni nk'ibito y'imanzi egera data umugwe mu byano utyo bravo aho yambaye karuvati merige tuzinywe kikarimbura amabuye uramuramutse neza mubayirize andere wongeye kwirirwa Olivier ndamuramukije wahoze uvuga uti ni mu rubavu rw'iburyo ariko hano numvise ikibazo ni mu rubavu rw'ibumoso niho kandi wahumvise nyumura humura aho wumvise naho ngaho humura rwose data nkurebye araje hakiri nkurebye mu ruhanga amenye icyo ushaka urambwiye ngo umukwe wacu wakoheze igashimwa ntabwo yongera kwicara mu kiramba ngo tukongera tumumenyera intebe y'ubuka n'ubukaka n'ubutore n'ubutwari nibyo rwose maze rero mwisubire mu byimbo mwikazi utambuka uri wenyine maze nugera muri biriya byimbo ndakubwira ubutumwa bw'umuryango utambukanisha amanisha Jean Olivier mwamubonye ariko ati ngo uyu w'imana yahaye ubutware ngo uyu w'imana yahaye ubumanzi ijya kumurema yari yarayimuta ijya kumure aho yamutatse mutamaga ijya kumurema yamuta na zinoza utyo maze rero uratangira kubesha rwose mugomba kuba w'ibitore imanzi abonye ufite igihuru ariko iki gihuru turaza kumenya ibyo ari byo mu kanya kiraza kubyara inkoko mushi cyane ajya arya inkoko y'izihendo cyane reka nsabe paro yo panze kuruta ari mupaca undapararaza panze pura ntabwo pinga ngo apangurire zamuri iyo shiri mu muhamagaro mu bwira tugwe na paro yanjye undi hambavu yanjye uri mu bito y'imanzi mu gitaramo zamuri iyo shiri mu muhamagaro mama shi nanjye ngiye guhita amapare nawe utamo nk'uyu nguyu nyabonye ariko mu mukomera amashyo imanzi mu gitaramo uri mfura cyane idapfukirana ubupfura kagira imana hano rero hasigaye abasore beza b'imfura cyane basizwe mu bisage na mushinga amaze guteka arabanogereza muri imfura cyane namwe ndabareba nkabona muzagira wikende yanyu Olivier atishimye agaseka
nuko akeneye ko rwarubavu rw'umuso arwaye muri uko mu rugenze ubwo rero utanze itegeko nk'umubyeyi kuri uyu muryango ivona kaza rwose na Olivier wabona yaseka ku buryo na muzika wayibona ese buriya narimbonye adaseka nkajya ngira ngo nuko yahawe intebe y'ikirenga nkagira ngo abi wanyo bahaye intebe nka zirya ntibaseka none urasobanuriye yego maze rero ndeya karame buriya abakobwa bacu bagira imirimo kandi vona nari wacu nuko hari imirimo yari yazindukiyemo igendanye no kwita ku barwayi ariko nta burwayi bubavuyigize yakira kuko amakuru twayamenye yego reka sabe numwe yanjye yatuma ku bakobwa bakumvaga nimuri dutumire ho ko tumukeneye yego akoze data
Bakoze cyane tumushimire cyane. Ngo nibyo wabyibajije. Kubabaza umwakuranyesheje utujijije iti. Asante nsane. Ayirani mu yihanagure mwicecekere. Umurusheho kumusabira shenge azarwubake neza. Umurusheho kumusabira shenge azarwubake neza. Bakoze cyane urupfura mararungu. So yarakubwiye he ati genda mwana wanjye he. Genda ndagutanze nakwanze mukobwa wanjye urumumararungu. Mama wawe yarakubwiye he ugenda umenye ubwenge he. Ikambuga n'umusigi wanyu shenge we urarwubake neza mukobwa wanjye urumumararungu. Wakoze cyane rwose uri intore waratojwe watojwe ibwami kwa Mwita Imanza aho ni ku muco utaricyo hahandi kwa Kitapire cya Mutabazi kagira Imana dawe ibiganza bigabamariza mukombe ry'urugamba uri mu Mwita Imanza uri rwabiza ngoma rwa Ngozi ya Karume na Bugiro bwa Rugaba ngo ni mushiki wanjye ndagira ngo mwegere ijoro maze umuganirize. Bakoze iriweho makuru agira ngo munyegereze hano hafi kubona ibindi kugira imirimo myinshi watubereye intore ndetse tukakubwira ibyo ukora ariko iby'ingenzi ukabikora tutabikubwirije ariko hari ibyo twari twagushinze bigendanye no kuvura abakugezeho bose b'abana bari bafite ikibazo cy'uko bazindutse bataka igifu kubera ko kiri gusa mu busa wagikemuye wabagaburiye nuko wakose imirimo yose urushinzwe wayishoje wakoze mwana wacu. Bona rero yerekeza amaso hano wongere uyerekeze hariya baba bubi gendukira urebe nabare baba bubi kubera ivuna mbere ya byose nagira ngo tubwire watubwiye ko ufite umuhungu mukundana ariko hano haje umusaza ajari udasanzwe wita Ndereya azavuga ko adusaba umugeni witwa Ivona turamukosha aradukwira ibyangombwa byose arabiduha ariko nagira ngo tubwire umuhungu wahisemo wumve ko Ndereya ibyo yatubwiye ari ukuri yitwa nde Andere egera hino akindi narenza ukuko ni ukuri kwa Olivier ngo yivone yivona rero uyu yari umuringa wacu tangu twambaraga tukabera tukagira ngo n'uwicyo umuhungu ni wa zahabu ariko icyo nzi ni uko tubushyize mu biganza bizima
umaboko mazima murakoze cyane ngo yivona rero badusabye musabira Olivier uya hageze hanyuma ndabona ari kumwe barabaje pini barabakomanda simbizi ari kuri mukuru asigaye nahawe murakoze Eka mubyeyi atereka mbanze mbasiga iki muri mu ruhanga ariko baze kuba bari bugufaho ntibagiye kure nabarebaga bakambwira ati ntabwo twite tugenda mwihangane nsuhuze mu kiwani bwe muri kure ho gatubi yesa shimwe reba hari muryango mwiza wa Nkeranire Sylvestre cyari bindi by'imitobe mwankoreraga muntuma gusaba umugeni ngo uyu umunsi wageze umwakire n'amashyira mu mwumvise yuko yavuze rero yuko yakunze umuhungu wacu witwa Olivier yitwa Olivier aguruka uve mu byimbo ndabona ati egereje mu byishabire kwa jambo nyiri jambo ati nkanjye ndi kitatu cya mutabazi n'ikimenyimenyi n'inza gutambuka muraza kumva imirindi murumva ahangaha hanyeganyega karamenda hagabanye abamukomera amashyi nayiwe murayarekika se mu bugende gutore ndabona ko ahangaha gato Olivier agahuka abonye umunyusi ntabyaye muci yajute ukuboko ntabyaye muci yego Olivier arambwiye ati reka mbanze nshimire basaza we bamuhaye impano nziza bakamwitaho hanyuma nindangiza ndaza kuza kwiyereka mu gitaramo ariko rugasabe maze rero Olivier reka ngusabe noneho abasaza nibakinguruka bisubirire mu nka murakoze cyane mutambuka ariko namwe abakomera amashyi mwarakoze cyane mwaba hafi ya Yvonne wow noneho reka nsabe Olivier iyo shimbo yihepare ayigufashe ego te doctor inambe shatu zigana imbere yawe eshatu kamera mawe hafi ego te ego ngejere imbere nawe ati nino wishamari dashura shanyo ndashimye jishi ngabe mukesha kenshi ngana mushaka nka mugondoro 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 rero ngarange muhobere ndi muhobere ariko rifi ndi te kambe kore ke tuka dusezerano ngo haye asante sana kabisa ati ikimenyimenyi rero rekanze mwereke hano hari beta bidashira Umutre no toche ko tonda gata gira gita gira muti na wanje ngoro kwishe bose. Bora kaze ko ngunda nanje ngo kumba bose wanze ngo gusanga muzigiza biri mu rukombo. Biri mu muzisa. Ati ku bwo manje. Ati ku bwo manje ro tamba ku metoro dashira ira metoro ita fiancaye. Ati nabukunze ngukunda teka kandi ndabukunda teka ngo kurukombo sezerano guhaye. And you have chosen me, so you have just chosen to love me. Chiku Mishamo goes as stars, I love you, my darling, you are the queen of my heart. So now, from now, till the end of your life, I will always love you. You are my everything to me, you are my happiness. You are my love, you are my everything to me. You are my everything to me, you are my everything to me. Aku gak mau pergi ke kamu kalau kamu gak bisa segera nunggu hari kemana saja. Aku gak mau pergi ke abantu bagiye n'imbere mfatirwa mu gituza cya murama aho ndakunda kumutera utyo aho rakabiye ati nzagukunda iteka n'ikorwa ry'isezerano nguhaye reka nsabe uwatwaje impano Yvonne yageneye Olivier anyarutse anyarutse yagereye Yvonne ngo narambwiye ati reka nshimire umutunzi umutegura impano idasanzwe y'umwihariko ku buzima bwawe Atiruhu wa ruhara zi mwuchu na mwa mbisi nini na ndo mwusura wa masoso na masofete kita tre cha mkaba zi tambo kiwi tari vika tutu vika na Yiri jito za chomu ni hiru wa mbira mwishu chiri zi mwa mwishu chiri zi ibo Mwishu chiri zi chane Ati dafu ni chima nyama yire ka mwere ka kona tojo Wa uka nga mwkoma mwishu mwishu chane rega Ucho Ati nara tojo wa wachu rega niko mwchu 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 Ati mwa mbira mwishu chiri zi mwa mwa dos Kata nziza chane Sensei dari kasih ya tuh aja mana Rizina, ya jadi Yvonne, tuh Zutisha, anjir pecahan ini Nore, Amgejeri,
Urubyarabu ya tenaje na mtu giri mana na kuzi Ya chiri ziviganza jombi Mbuhaye Ati chimenye menye ni yipano Ati nyugare na hati nge narito fete mungina amaraga Fini gogo na fundu la sangu fundu chi Fundu la fundu chi uruko yungere hebu ushe Sawe na yena nge hapa mafashe Nizeneza chane rika sawe alabjei wabjaye Ivone papa na mama Ivone rambu yungu mwanya ni mwanya mizo Kudira na washimere wabjei Mwajire wabufu papa na mama Hanyuma wabashimere chane Awele kumawele kumukunzi Dr. Jumal Olivier, jadi abdi Ivan, masih kembali lagi. Anima berbaik hati dengan abdi. Kita buka abdi ini. Ivan orang dia tu, dah uligan zaman kau mari zaman kondo guru gamba, mawe mawe orang warutse. Ya kalau kata kamu saya akan mengundang orang musisi, utara musisi, Ghana, orang musisi Gawifra. Yasizi gisi gara bilang itu gara bicara dia ini gara bukan gara itu. Jadi media yang ada di sini tuan jemaah juga berjalan. Mohon sendi media, mohon sorry jadi kita nak lupa lagi. Ini fokus aku jadi orang guna kuda, masih ada sih mereka. Kemarin ada di depan itu show, kemudian waktu itu show yang mana. Kalau saya kira tinggal di bawah kayu ini, nanti kalau zaman ini terlalu besar di sini. Isaya wapaje isinde ndetse n'ishimbo isinde n'ishimbo abashyikirije bibiye bose sante kugirango ati mubyeyi mwiza barakoze kubyara mu mutuzo ati rero kubwiza mpamvu bafata bisare yanjye hafi kubwiza mpamvu ku ruhande rwa jiriza hangarwa n'iki gihango bagomba kugira izuba ati no kuzaba rero n'igihangarwa ikaba ikishimira abantu bamwe bumva kurushya Mubyeyi mwiza hano hari igiseke cy'umubyeyi igiseke gipfundikiye mu ibanga ibanga rihebuje ibanga ripfundikiye urukundo yarakoze cyane kubyarira umukunzi akamujyana mu itorero akigiraho gukunda igihugu indangagaciro ziranga abari b'u Rwanda rwa Gasabo akavamo intara y'Intajorwa namureba ubwuzu bukansaga namusanga akansanga atizigamye na mukunda kankunda wese maze shenye nkamugwa mu byano tukavunya ihuye atora koze ndagushimira mubyeyi nawe ati nange hari impano nziza nabateguriye mwese mufatanyije ati impano ni ikimenyetso cy'urukundo mbakunda n'umugisha wa kibyeyi wow yakoze cyane ababyeyi ndabasaba bisubije mu byimbo reka babanze nifotoze Kajian apa jenis macam apa tu fatun ziza itu begitu cang souvenir ziza cang. Ajar tu, pati ziza tak bersih mira. Jahagati ya wo. Pelakar bosi. Marewa. Ifatte ifatte itu begitu cang. Ichi menyut cikal gazul pun dah berhenti. Akuenda. Wow. Lebih dari ziza cang. Fatun ziza. Wakazi cyane basubira mu byimbo byiza murababyeyi beza bifura cyane murakagira imana Olivier arambwiye ati ntumirizeho papa ntumirizeho mama ababyeyi beza bifura banyibarutse bakampa umuco mwiza bakantuza kubifura idapfukirana bipfura mwegere bugufi bagashimira ababyeyi ndaza gusaba yatwaje impano ya Yvonne yageneye ababyeyi Olivier aze kuyarire de kitetere cyane Isende nziza cyane igaragaza ubutwari n'urukundo ruhebuje. Rero tangira kumesha rwose mugo muri ku muryango w'inanga
urajimwe mbere kare muri ya mujye ntangariko n'ushire mu mujya murumuro kugira ngo umuvuno tuukore neza nawe ndabizira intore cyane asante sana agira ati kandi hano hari akabando abando keza atuye ishimbo nziza namutegura umubyeyi ngo yakirize ibiganza byombi